nziza biragoranye gasaro na comment nushaka kuzaziveho ntukarebe comment banditse kuri mama bitangaza zizaza zinuka wakagorewe nawe bizakubaho uzibyambayeho inshuti zanjye niba hariho ishuri ry'urushako nararyize none kubera iki wambwiye niba habaho ubuzima naraburiye umva nariye ubuzima bubi ndagenda mbaho nabi ntago rero uyu munsi waza kumbwira ngo impamvu uvuga ibi ngibi n'ukutarabona none se mama bitanga kubera iki nguhiriya comment yuriya munara gusomeye kureye kuvanga ngo ubu ngubu ngo harimo aba mama bitangaza ngo baraza kwishima kubera iki wambwiye ati ahubwo nyitabona turupfu rwa rusagara ati narize ndaboroga ngewe narareze ndaboroga bituma nange ubwange nisubiramo kuko reka nkubwire turi mu bantu bakoze turi mu bantu bagitangira guhabwa message y'urushako rwa gatatu rw'uyu mukozi w'Imana uyu mumama Pastor Mutesi turi mu bantu babigize BFP nange ndabyemera kuko ari naho nageraga nange nkabirakariramo kubera ifuhe ry'Imana ariko ntabwo yabagara ngewe pe Mutesi ndamukunda umva Mutesi yaranyambitse Mutesi si umuntu mubi Mutesi twaraganiraga Mutesi yarambwira ngo tujye ku misozi itandukanye mu mazi mu butayu bw'amazi tukagenda arazanya byondo hehe tukahamagarana amasengesho y'iminsi ngahe Mutesi akagira gutya akambwira uti igitenge ngewe igitenge nashyize ku mubiri wanjye gihenze ni Mutesi wakimaye yo Imana imuhumugisha cha super urumva atari cyo manje kwikorera Mutesi naza ntabwo ari buze mbere y'umugore wa Rusagara yego araza mbere n'ukuvuga ngo umugore wa Rusagara niwe mbanjije kwihanganisha mbanje kwihanganisha umugore wa Rusagara Diodone mbanje kwihanganisha nyina w'abana batanu basigaranye akabarera badafite papa mbanje kwihanganisha abana ba Rusagara babaye imfubyi badafite papa badafite uwo bazajya bahamagara ngo papa sibyo yego mbanje kwihanganisha uriya mudamu kuko abana batanu uyu munsi nubwo bavuga ngo bari baratandukanye ariko ntago batandukanye imbere y'amategeko divorce iyo itaratangwa buryo umuntu abakikubaruyeho ikosa yakora naho yapfa buriye umugore wa Rusagara niwe wamushyingura ntago uwo Mutesi ariwe wamushyingura najya bivuga bakamutera amabuye bakamubwira ngo urugo ni urwa mbere urwa kabiri ni ukwiyeranja urwa kabiri basigaye bashaka nk'abantu bari kwambara isuti yakongera agafata iyindi nk'abantu bari kwambara ikariso akongera agashyiramo iyindi ubu uyu mudamu batandukanyijwe n'urupfu ariko ntabwo amategeko yabatandukanyije ninjya rero kumwihanganisha ntuze kuza kumbwira ngo mite mvangamo na Mutesi Mutesi ninza kuza kumwihanganisha ndamwihanganisha nk'umuntu bari baramenyanye kuko hari inkuru tujya tureba kuri warapfa ndarira nk'agahinja ndaboroga umumama tungana ufite imyaka nk'iyanjye uri kubyumva rero ninza kuza rero kumwihanganisha ntumbwire ngo nimvuga ngo yihangane nk'uko nanjye nakwihangana ntuvuge ngo upfane iki nawe njyewe nanjye nababaye oya mvuze ko nasano rikomeye nase buryo bafitanye we niriye uriya muryango nta n'umuntu uri kuwihanganisha nta muntu uri kwihanganisha uriya mudamu ikindi kandi nta muntu ahubwo twakabaye kuba turi kwifuza uburyo ahubwo uriya mudamu ahubwo yanashyigikirwa mu gushyingura umugabo we uyu munsi nubwo amatitre menshi kandi ibinyamakuru bikomeye hano mu gihugu cyacu bikomeye bikiri kwandikaho ngo umugabo wa runaka kandi umugabo w'umuntu abo umuntu kuko bagize hehe bagize mu mategeko ntago umuntu wese ukuvugishije kwatsa urukundo ashaka kuzanwa n'ubuhehesi ashaka kuzanwa n'ubusambanyi ashobora kuzanwa n'irari ibyo byose bishobora kumuzana ku buzima bwawe ntabwo rero byose rero wahita rero ubifata rero ngo uvuge ngo uyu muntu ngo abaye umugabo wanjye umuntu ngo umugabo wawe arapfuye uraje kuri kamera ntabwo nzi ko byashoboka inshuti zanjye niyo yaba ari inshuti yawe mwakundanaga amagara ntabwo washobora gukora ikiganiro
wasubika gasa wasubika chatse kuvuga ko Pastor Mutesi yakoze amahano daka wenda biri yakuza kubikora nuko nyine nta navuga ngo nta ntacyo nyine yayo nta mubabaro nyine ugize use umudamu arusagara wa mutunga kamera akabasha kuvuga ntago yabasha kuvuga akuze abana batanu uzi fata umwana wa mbere ubyara umwana wa mbere ubyara umwana wa kabiri ego umuntu rega mama ufitanye amateka buryo nibazababeshye umuntu mama ufitanye amateka ubyara umwana wa gatatu ubyara umwana wa kane ubyara umwana wa gatanu uriya muntu mama ufitanye amateka naho haza amakantu katuma mutandukana ari kuri ya muntu nta wundi muntu umumuruta hano kuri social media twagiye twakira feedback ya Mutesi ntago tukiza twakiriye ya Rusagara nk'umugabo wari ufite umugore n'abana batanu amategeko aguma kumugonga akabihanirwa ubwo rero niyo mpamvu ntago ari ibintu byakoroha ikindi hari ahantu nabonye yavuze ku mitungo ye aravuga ngo afite ngo amazu ngo Texas ngo yaratumije ngo amamodoka ngo yari yaragize ngo nahane Kigali hafite inzu abiri n'abana twabashyiraho ariko no mukunzi w'umuntu nawe akajyaho kuko babaziranye nawe rega hari ibyo bashobora kuba abana bazi baziranyeho nawe ariko ubu ngo musanze iriya relationship ibaye kuba yari yarasenyutse mwazabigenza te kwahubwo umuntu wapfuye ahubwo nta utamuvugiraho ibyo ashaka ibaye yari yarasenyutse ahubwo ariko akundi baza ahubwo kwifotoza oya ikigaragara cyo bashobora kuba bari bagikundana kuko nimba hari message za yasomye avuga ko yari yamubwiye ko umutima wamufashe ntago umuntu yakubwira ibyo kandi mutari gukundana yego komana yanjye ubusaba tubwire byinshi cyane bitandukanye ahubwo ni bangahe heza ibi bintu mukiri no kuvuga ngo umugabo ngo yapfushije umugabo ibi bintu navuga ngo ni murimo muramuherekeza nabi muri kumuherekeza nabi yakagombye kuva hano mwisi ntacyo icyo cyasha imana ari kimurinza ahubwo cyo kuva hano ku isi ashatse abagore barenzoma imana niyo yatindije iriya divorce bica muri processes ndende nge Francine nge twaravuganye araduhamagaraga nka famiye kuko yabonaga ibiri kubera kuri social media nicyo ntege kukubaza nkawe rero uganira n'umugore wa Rusagara nyirizina uriya wa mbere babanaga nge ntago muzi gusa mu byo numvise numvise ko yitwa Francine yego niwe muganira rero mwaganiraga iki ese ni iyihe mpamvu wenda we wabonaga atabyishimiye cyane ko burya ngese njyanivaga mu bantu iyo abantu bashoboye kubana ariko ntibashobokane byose birashoboka buri wese afite uburenganzira bwo kuba yahitamo inzira ye akavuga ati ndabona byanze reka nkomereze ahandi cyangwa se ndabona byanze reka mbirike we rero wumvaga bifata ati ivuga rimwe ndashimira Mutesi ko yabivuze ko nawe Imana yabimubwiyeho Imana ntivuga rimwe yaramubwiye munyoreye muri njyewe abigira beef imubwira inyuriye muri nabi muku abigira beef imubwira inyuriye muraza kiyeri eza kirarangije amukubita umuceri ahita ceceka arangije ajya no gusaba imbabazi arapfukama ariko nzapfukama imbere y'Imana nge nta muntu nzapfukamira yaramubwiye inyuriye muri jista ari kururunga aravuga uti do n'ukuri kw'Imana pe ururugo nago nta Mutesi we shakira handi arangije mu gitondo bamukomye super nkiyo bankomye erega mbabwire super erega ntizatumerega uceceka reka super irasaza busa ntijashaje gusa nuko biri muri archive yuko yakimaye ndanamushimira kuwo mutima ufite wo gutanga ariko reka nkubwire uyu munsi bibaye kuba umuntu wese utanze Imana imwemera Gasaro TV akunzi ba Gasaro TV tubahaye kazomerereye mu mpande zose z'isi tubasuza cyane abari mu Rwanda n'abari mu diaspora turabakunda cyane ndetse
twihanganisha abafite abarwaye bafite ibibazo bitandukanye nabagize ibyago reka tubabwire n'ukuri mwese ni mukomere mwihangane iyi si nyine n'uruhuri rw'ibibazo ariko gakondo yacu ni mwijuru siko tubyemera mukozi bima yego niko bimeze umeze neza turaho turashima imana dutangire dusenga niba uri mu mavuta amavuta yo nyahoramo uburinzi bw'imana babuye ku buzima bwacu niki cyatuma tudashima imana nta na kimwe iyi imana yakuzigamye nibindi bizabikora amen mana turi imbere y'ubwiza bwawe turi imbere y'amaso yawe ducishwe bugufi n'ijambo ryawe urera kandi urakiranuka uko wari kiranuye umunsi wane ntujye uhinduka ni wewe wemeye uko ngera ku Gasaro TV nyemera buri muntu wese uduteze amatwi buri wese uteze amatwi kugira ngo yumve ikiganiro tugiye kutambutsa hano nyemerera buri wese uwiteka umuhere umugisha muri icyo kiganiro reka natwe uwiteka tugiye kuvuga ni abari twebwe aho bw'izina rya buri habwe icyubahiro kandi twihanganishije abagize ibyago dukomeje imiryango myinshi cyane iri kurira dukomeje abari kwa muganga abafite ibibazo uwiteka ni wowe ugomba gusanga iyo mitima kandi ukayihumuriza izina ryawe rihabwe icyubahiro urakoze kukora uri kumwe natwe mu izina rya Yesu amen amen mumeze bwute tumeze neza turashima imana imana ishimwe cyane kuba nonge nange kugera hano ku Gasaro yego umwaka utangiye tugeze mu kwa kabiri Imana ishimwe cyane. Amen. Ni Imana yabiteguye rero kandi namwe ndabashimiye ko mwanumiye. Mu rugo mwe muri amahoro mumeze neza nta kibazo gihari nta gikuba cyacitse. Oya nta gikuba cyacitse turaho papa w'abana na bimuko ndetse n'abana bacu bane Imana irabarenze hari babiri bari ku mashuri hari nabandi babiri nabo batoya nabo bari mu rugo kandi nabo bajya ku mashuri ariko urinzi bw'Imana nabwo burabarenze Imana ishimwe amen rero ndagira ngo tuganire ku ngingo zitandukanye ndetse buri utanga ibitekerezo uko byumva cyangwa se impamvu nifuje ko dukora ikiganiro ejo bundi nagiye kubona mbona hari amakomenti amwe ati ubu ngubu hari babandi birirwaga bavugira kuri Mutesi ati ubu nibwo babonye noneho ijambo atabanzi be bagiye kuba bakishima noneho hari komenti nakoherereje ikuvuga ivuga ati ubu ngubu babandi ati harimo bamama bitangaza yego bavuga ati gasa nimba ari n'ikintu ati cyambabaje kikandiza ati n'urupfu rwa Rusagara ati cyane ko hari igihe kimwe twigize kuvugana ati wenda bitari ngombwa ko nabikubwira ibyo twavuganye mita nibaze se kubera iki hari abumva yuko twakishimira ibyago by'abagenzi bacu mama bitangaza bavuga ngo noneho ngo tugiye kubona ijambo ijambo ntago twari buza ahubwo turarihorana kuko ntago twahawe ijambo n'abantu ahubwo twahawe ijambo n'Imana ikindi kandi ntago tuvuga kuko habonetse ibyago kwebwe ubundi tuvuga Imana itubwiye ngo nituvuge ndabizi neza hari byinshi hari saga nyinshi cyane zizana kuri YouTube kandi ntimuratwumva tuza kuzivugamwo cyangwa se tuzivugeho twebwe duhaguruka kuko Imana iduhagurukije ubwo rero abantu rero bashaka kwibeshya ko ngo abanzi bagiye kumwishima hejuru ntabwo turi mu banzi ahubwo turi mu bakunzi uretse ko umuntu ashobora kuba ari we wenda ushobora kukwanga kandi hano ku mihanda nayobewe icyo bakunda n'icyo banga sinzi ariko nkagenderane ku ijambo ry'Imana rivuga ngo bazabanga babamura bazababeshyera ibibi byinshi ariko ngo muzihangane na Yesu niko bamugize ubundi umukozi w'Imana nyakuri nubona ushigikiwe cyane ukabona urakunzwe ukabona mu bintu uvuga cyangwa se mu bintu ukora aba nta muntu uza kubidutaho ujye umenya kuko Satani ntago ajya yirwanya biragoye cyane kugira ngo Satani yirwanye ahubwo Satani arwanya umuntu batari kumwe mu murongo twebwe rero kuko kuva kera twamaze nyine kwitanga ko tutari mu ruhande rwa Satani ahubwo two turabakoreshwa n'ijambo n'Imana akenshi rero niyo mpamvu abantu batwitiranya ariko batwitiranya byagenda gute ibimenyetso n'ibitangaza shima Imana ko bizagendana natwe ntagiye na kimwe ibyo tuzavuga Imana itazabishyigikira kuko ariyo yadushizemo uwo mwuka kugira ngo tubivuge erega gasarerega nangerega nese ubu ngewe nanze ngewe kuza nange nkavuga nk'uko abandi bavuga
nanjye nkaza nanjye nkashima abantu nkazajya nirirwa nanjye nshashenga abantu mbabwira nti mubonye ibitangaza mbabwira nti nushaka uje ushaka nushaka uca ninyuma umugabo wawe nushaka ushaka abandi bagabo nushaka ushaka abandi bagore ibyo ngivye Imana iravyemera na Dawide yakoze ibyaha kandi nawe Imana yavuze ko imukunda ariko naho yakoze icyaha Dawidi naho yishe naho yasambanyije mukawuriya ukibagirwa yuko hari ingaruka zamugezeho ndetse ntizimugereho wenyine ahubwo zikagera no ku muryango we abantu barambabaza ko baca hejuru y'ijambo ry'Imana ahubwo muri baho gwakaza ibitekerezo byabo namaranga mutima yabo nibyo bashaka kugeraho kandi koko ijambo ry'Imana rivuga rivuga ngo mu minsi y'imeruka abantu bazaba bikunda bangana birarira bakunda impiya bakunda amafaranga uri kubyumva naneho ngo bazaba bakunze inyigisho zijyanye na marari yabo zijyanye na marari yabo uyu munsi rero niba ufite umugo niba waragiye ku mugabo wabandi kandi ubizi ko umugore wagihara tarapfa ntago hano muri comment uzaza umvuga neza kandi ngiye ndi kuza nkwihanisha nkubwira ngo nyamara bari barasezeranye ko bazatandukanywa n'urupfu cyangwa Kristo agarutse none ubaye urupfu Roki harakantu yavuze aravuga ngo niba ukundana n'umugabo ufite umugore cyangwa ukundana n'umugabo n'umugore ufite umugabo ujye wibara nk'urupfu hagati yabo kuko uri kuza kubatandukanya ubwo rero ujye umenya ko rero weho wabaye urupfu hagati yabo muri comment nuza urabizi kandi Desia Mubiro umva ibigendera mu kirere ni wa mugore nyine ubushayininga cyane cyane ko ibishayininga mama bitangaza ntuzabimbonaho kuko ndi mu bushake bw'Imana kandi njyewe sinshaka ko ngiye mu nkundira ibishayininga ntago nshaka kuri bunkundire zahabu nambaye ngo ibanze yerekane ko ndi umukozi w'Imana sinshaka kuri bunkundire vewe utimparitse hariyo ibanze kuza yerekane ko ngiye ndi umukozi w'Imana sinshaka kuri bumbone muri bubu ya miliyoni ngo ibanze kuza kuvuga ko ari uko ndi umukozi w'Imana njyewe nambaye igitenge kimwe nka gifura nka cyanika ku gateme nako kagiye guhirima mu gitondo nkagenda nkavuga data nkamuvuga neza kandi yarangiza akamumugisha yarangiza akankuza mu buryo bwo mu mwuka akankuza no mu buryo bwo mu mubiri none uyu munsi wa none abantu muri kubona ibyo bimenyetso byose vuze vewiti imodoka hariya naho nagenda nkayikodesha ara mukagera nkayizana nkayikata ukayifotora umva ni ngiye mukozi w'Imana apostle ahubwo mu bahita bahindura izina bahita banyita apostle simba nyiri profete simba nyiri pastor ahubwo no mitaminduka apostle uri kubyumva kugira ngo archbishop kugira ngo no cyacubayiro noho byumvikane neza mu bantu njewe rero ibyo sibyo sibyo naje nkurikiye ingororano zabo ngabo bazazibona iyo vewiti wayibonye iyo bubu wayambaye nibyo ari kumenye ngo nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima nje rero ndi kwigisha abantu nk'aba nk'umuntu uzava mu isi tewe niwe waririmbye ngo dukorere Imana nk'abantu bazava mu isi gasa hano kuri gasaro nigeze guhamagara umunyamakuru hano musaba ikiganiro aranje arambwira ngo niki ushaka kuza kuvugira kuri cano yanjye ngo utavugira mu rusengero wibuke ko mu rusengero haba harimo abantu ijana ariko hano gasara kurikirwa n'ibihumbi ufite subscribe ndumva zirigeze nko muri 100 ngahe wibuke neza yuko abo bantu bakeneye ijambo ryaturuka mu mukozi w'Imana kuza kumbaza rero ngo uzanywe n'icyaha ngaha utavugiye mu rusengero uwa muntu yiyumve si ntanubwo mutsinda ni yarabimbajije naramubwiye nti ni mama bitangaza ni umukozi w'Imana w'umumama kandi noneho nyuma yaho agashyiraho abandi kandi bakaza bitwa abandi ba pasteli ariko sinamurenga ngo nakurenganya umuntu w'Imana nuko umurongo ndimo n'uwabo ngabo yashizeho ntabwo ari umwe nyine nese nyine ni ubuhe nyine ariko reka nkubwire menya ko nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima mbona abantu bose bapfuye bahamagara padiri bagahamagara pasteri byantangaza cyane ukuntu wanze ko mvuga ubutumwa kuri cano yawe ukamamagara wapfuye cyangwa wapfushije bakamamagara ngo ngwinushe nase bagushiriye nde bagushiriye nde si Imana se nase iyo Mana wayivugiye wiki turemeranywa neza yuko yigasaro kugira ngo ishingwe ni Imana yabigizemo ubushake no hari benshi bazishinze ntizabaho
n'uyu munsi wa none ari benshi bazifite kandi babuze n'icyo bazikoresha banarambitse hari abarajugunya twemeranye neza yuko kuburi kuri kuri gasaro harimo misiyo y'Imana yego none iyo misiyo y'Imana uri kuyikoresha iki ese urimo namaranga mutima yawe nibyishimo byawe cyangwa harimo no kuvuga ubutumwa erega bavuga ubutumwa erega naga ari abazarega kuruhimba cyangwa bafate mikoro gutya ngo bavuge ngo Imana iravuze ahubwo nawe ibyo ugerageza gukora byose bishakishemo kwamamaza Kristo ubwo rero kumbwira rero ngo comment ntabwo ubutumwa nkunda gukora gasa biragoranye ko bazama comment nziza biragoranye gasaro na comment nushaka kuzaziveho ntukarebe comment banditse kuri mama bitangaza zizaza zinuka wakagorewe nawe bizakubaho uzi byambayeho inshuti zanjye niba hariho ishuri ry'urushako nararyize none kubera iki wambwiye ati niba habaho ubuzima naraburiye umva nariye ubuzima bubi ndagenda mbaho nabi ntago rero uyu munsi waza kumbwira ngo impamvu uvuga ibi ngibi nuko utarabona none se mama bitanga kubera iki nguhiriya comment yuriya munara gusomeye kuri kuva ngo ubu ngubu ngo harimo aba mama bitangaza ngo baraza kwishima kubera iki wambwiye ati ahubwo nyitabona turupfu rwa rusagara ati narize ndaburuga ngiyewe nararize ndaboroga bituma nange ubwange nisubiramo ndavuga ngo nkorera imana gute ese mpagararanye nayo gute mbiganirana na bimuko ndamubwira ngo imana ntikineshwa ndayibwira ngo nimureke dukorere imana nk'abantu koko bazayisanga nimureke kuko tuvuga ubutumwa nk'abantu koko batumwe n'Imana numvishe ngewe ntekanze kuko reka nkubwire turi mu bantu bakoze turi mu bantu bagitangira guhabwa message y'urushako rwa gatatu rw'uyu mukozi w'Imana uyu mumama Pasteur Mutesi turi mu bantu babigize BFP nanye ndabyemera kuko ari naho nageraga nanye nkabirakariramo kubera ifuhe ry'Imana ariko ntago yabagari ngewe pe Mutesi ndamukunda umva Mutesi yaranyambitse Mutesi si umuntu mubi Mutesi twaraganiraga Mutesi yarambwira kuti tujye ku misozi itandukanye mu mazi mu butayi bw'amazi tukagenda arazanya byondo hehe tukahamagarana amasengesho y'iminsi ngahe Mutesi nta akagira gutya akambwira kuti igitenge ngewe igitenge nashyize ku mubiri wanje gihenze Mutesi wakimaye yo imana muhumugisha cha super imutesi wakimaye ariko ibyo byose ntago byagombaga gutwikira ijwi ry'Imana ubyibuke neza njyewe ntago nari ibyo ngibyo byose ntago nabihabwagaga kugira ngo Imana nimbwira ngo vuga iki nyiceceke kuko hariho kudasohoza message y'Imana ugakubitwa inkoni kuko umukozi Imana njya nkunda kubwira abantu ngo mureke abahanuzi bahanure nimureke bahanure nabo muvuga ngo bababeshye nimureke babeshye ariko igihe ni kimwe misi 40 y'umujuri bibase habwa ajya yisimbuka ahabeshya inyuma hari y'umugore hari yabana ahabeshya inyuma hari yo umugabo n'abana ahabeshya inyuma hari yo abavandimwe ahabeshya inyuma hari y'inshuti nimumureke imana niyiyizira aha nazayihungira nahoze numva Robert numuhungu ujya wigisha numugabo sorry avuga atabahanuzi muri iyi minsi ati Pastor Mutesi ari ku rugamba mwakamukomeje cyangwa se abakozi b'Imana ati kurenza kuba mwakoreshwa namaranga mutima mukaba mwavuga ibidakwiye atahubwo mukaba mwamukomeza ndagira ngo nkubwire yuko ntago ndi mubanzi be ahubwo ndi mubakunzi be uko buriya nugira amahirwe ukabona umuntu agukebuye akakubwira ngo iki ngiki iki si cyiza gira gutyo ndabizi ko ababyeyi bari kunyumva bafite abana iyo ubonye umwana agiye kwegera imbabura cyangwa agiye kwegera gaze uhita ukumira kuburyo ushaka no kwita umukubita nagashye kandi ukamubabaza ukamubwira utahantu ntuzongere kuhagaruka iyo ubonye umwana yegera kuri toilette ukabona ari gushaka kugiye gushyira minoki ufata intoki ukaze kubita igihe cyose nubona umuntu agukebura kandi reka nkubwire ba Mikaya baracyahari abahanuzi ba Mikaya baracyahari babwe babwiye babandi babahanuzi baje babwira umwami baramubwira ngo tera nta ngo hari amahoro genda uzagaruka urumva ibihumbi biravuga ari kumwe avamo aravuga utireka reka
nta mana ivuze kuzagenda ukagaruka amahoro uri kubyumva nta yivuze kuzagenda ukagaruka amahoro ahubwo icara hasi ubanze umenye iki imana ivugana nawe niba imana inyuruje mu bakozi bayo sindahangaha kugira ngo mukomeretse sindaha mumbabarire kugira ngo nkomeretse umuryango we umuryango wa Rusagara nta nubwo ndahangaha kugira ngo babyita iki kugira umuntu wapfuye kuvuga wenda ukavuga ibintu bitari byiza ahubwo ndahangaha kugira ngo mvuge yuko icyo imana yapanze ku buzima bwawe nicyo kizabaho kuruta icyo wowe uzipangira icyo imana yapanze ku buzima bwawe nicyo kizasohora kuruta icyo abantu bazagupangira wa ikintu ushaka gukora ikintu abantu bakakujya n'inyuma pe benshi bakavuga uti yego rwose ubaho bikore ni byiza turagushyigikiye ariko ndagira ngo nkubwire ngo ukeneye ubufasha bw'Imana yonyine ni igomba kuzagushyigikira nubona ikintu rero ugikoze ukabona ntigikunze nushaka wicare hasi uvuga uti nemereye ubushake bw'Imana ni butangire bukore kuri njyewe mutese Imana iramukunda kandi umukozi w'Imana azahanurira isi muri we harimo umurimo ubyibushye cyane harimo itorero rikomeye muri we azabanye nawo mahanga menshi muri we azahanurira ingo zibeho ariko Satani yifuza kuza akamwereka ko akenshi urugo nirwo rugiye imbere icyo Imana yapanze ku buzima bwe nicyo kigomba kuzabaho ntabwo icyo washaka ntabwo aricyo kizabaho ibyo kuvuga rero ngo abantu bavuze gasaro si byo ngenge ndebaho ahubwo reka twihanganisha ahubwo umuryango wa Rusagara Madame Francine oya namutesi turamwihanganisha kuko yari umukunzi we yari fiance ndamwihanganisha nkuko nanjye nihanganye none se wese wapfana ikintu Rusagara none se yari umukozi w'Imana nkuko wenda nari umukozi w'Imana none se reka nkubaze ariko buretse gato aho ntabwo turi bwemeranye kuko nimba uyu munsi Rusagara yari yarafashe irembo kwa Pastor Mutesi ntago ariko mwari muziranye wowe yari wenda umukozi w'Imana nkuko nundi yaba umukozi w'Imana mugenzi cyose nkuko yari n'inshuti yawe cyane ko numvise njyewe mbanje umugore wa Rusagara urumva atari cyo manje kwikorera Mutesi naza ntabwo ari buze mbere y'umugore wa Rusagara yego araza mbere n'ukuvuga ngo umugore wa Rusagara niwe mbanjije kwihanganisha mbanje kwihanganisha umugore wa Rusagara Diodone mbanje kwihanganisha nyina w'abana batanu basigaranye akabarera badafite papa mbanje kwihanganisha abana ba Rusagara babaye impfubyi badafite papa badafite uwo bazajya bahamagara ngo papa sibyo yego mbanje kwihanganisha uriya mudamu kuko abana batanu uyu munsi nubwo bavuga ngo bari baratandukanye ariko ntago batandukanye imbere y'amategeko divorce iyo itaratangwa burya umuntu aba akikubaruyeho ikosa yakora naho yapfa buriye umugore wa Rusagara niwe wamushyingura ntago Mutesi ariwe wamushyingura noneho ubyumve njyewe maze imyaka 18 nubatse urugo uyu munsi nabimuku ahagurutse akagenda akajya igisenyi cyakajya i Bugande akagenda agafata irembo nta wamubuza agafatayo agasaba nta wamubuza agakwa nta wamubuza ariko isezerano dufitanye niryo ryankura ahangaha mu Rwanda nkagenda nkajya kureba na bimuku muri Uganda cyangwa muri Congo cyangwa i Burundi nkamubwira ngo mugabo wanjye hagurukuze yakwanga nkitabaza amategeko nkayabwira n'umugabo wanjye dore ibyemezo bitwemeza yuko twasezeranye kandi tutaratandukana imbere y'amategeko none numvishe ngo yashatse ahangaha akaza iyerere ishobora kubaho yo kuba yasezerana yo kuba yasaba ariko rero y'amategeko ntishobora kubaho impamvu rero mubanje imbere nuko imbere y'Imana nuko naho mwatandukana kajana naho divorce yanaza
noneho reka bikubwire imbere y'Imana umugabo wabakubaruyeho umugore wabakubaruyeho wowe wasezeranye imbere y'Imana niwe zigira inshuti hari ukunajya bivuga bakamutera amabuye bakamubwira ngo urugo ni urwa mbere urwa kabiri ni ukwiyeranja urwa kabiri basigaye bashaka nk'abantu bari kwambara isuti akongera agafata iyindi nk'abantu bari kwambara ikariso akongera agashyiramo iyindi akongera ni ukuvuga ngo uyu munsi aricara akavuga ngo ubukwe bwanjye nabanye n'umugabo tubare ngewe nawe twabanye na muri 2023 cyangwa na 5 tukicara tukavuga uta ntago byari byiza ko nkeneye ubukwe nanjye busirimutse bwo muri iyi minsi ra nange narangiza nange nkahaguruka nkavuga noneho uwanjye nta bushobozi afite kubwo ari bunkorera ubukwe buhitinga nkubwo ejo bundi kiramani yakoze nkubwo noresi yakoze nkubwo runaka yakoze nkubwo the ben yakoze noneho reka nange noneho ngende nange noneho uri bubibone uri kubyumva ikinjyanye nkagenda mu gitondo kuko mukumva ko ntangaje ubu ariko twemeranye neza ko imbere y'Imana twasezeranye ijambo rivuga ngo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Kristo agarutse ubu uyu mudamu batandukanyijwe n'urupfu ariko ntabwo amategeko yabatandukanyije ninjye rero kumwihanganisha ntuze kuza kumbwira ngo mpite mvangamo na Mutesi Mutesi ninza kuza kumwihanganisha ndamwihanganisha nk'umuntu bari baramenyanye kuko hari inkuru tujya tureba kuri YouTube natwe z'abantu bakoze impanuka z'abantu umuntu ashaka kwicara nanjye ubwanyishaka kwicara nkakubwira umuntu w'inshuti wapfuye nkakubwira ibigubye amarira agashoka ukarira tujya tureba abadamu ejo ndari umudamu nari ndi kureba ndarira abana bakazambwira urijijwe n'iki yapfuye ariko atwita impanga umumama yaratuye hariya Nyamata yapfuye atwita impanga n'abana babakuramo bapfuye na warapfa ndarira nk'agahinja ndaboroga umumama tungana ufite imyaka nk'iyanjye uri kubyumva rero ninza kuza rero kumwihanganisha ntumbwire ngo nimvuga ngo yihangane nk'uko nanjye nakwihangana ntuvuge ngo upfane iki nawe njyewe nanjye nababaye oya mvuze ko nasano rikomeye Nase buryo bafitanye we niri bafitanye umwana umwana ni ryo sano rya mbere kuko abo twamenyanye bose ntago twabanye ubu dufata abantu bose mama bitangaza amenyanye nabo mu bukobwa bwe niba yapfuye bahita bamushyiraho kwa ko ngo twamenyanye kwa ko ngo yari yarankoye cyangwa kwa ko yari yaransabye uya isano rya mbere rikomeye n'abana uriya muryango nta n'umuntu uri kuwihanganisha nta muntu uri kwihanganisha uriya mudamu ikindi kandi nta muntu ahubwo twakabaye kuba turi kwifuza uburyo ahubwo uriya mudamu ahubwo yanashyigikirwa mu gushyingura umugabo we uyu munsi nubwo amatitre menshi kandi ibinyamakuru bikomeye hano mu gihugu cyacu bikomeye bikiri kwandikaho ngo umugabo wa runaka kandi umugabo w'umuntu abo umuntu kuko bagize hehe bageze mu mategeko ntago umuntu wese ukuvugishije kwatsa urukundo ashaka kuzanwa n'ubuhehesi ashaka kuzanwa n'ubusambanyi ashobora kuzanwa n'irari ibyo byose bishobora kumuzana ku buzima bwawe ntabwo rero byose rero wahita rero ubifata rero ngo uvuge ngo uyu muntu ngo abaye umugabo wanjye n'abakobwa cyangwa se abafiemeri baba batwumva wavugana n'umuntu rimwe kabiri gatatu kane gatanu ejeje bundi ugatangira kumwitirira umugabo wawe nabwo wabuhemutse kuko burya ibintu byose bikemukira hehe mu mategeko ariko reka nkwibariza gasa ubaye uri umudamu nanjye ndi umudamu n'abandi badukurikiranye nabo ni abadamu ugapfusha umugabo ugapfusha umugabo koko ari umugabo wawe gasa wabasha kuza ukaza kuri kamera ukavuga ubu naza nkakora ikiganiro nkabishobora nabimuku atakiriho ntago byashoboka biterwa nuko umuntu yihangana n'abantu bagera ku ntago byashoboka niyo waba wihangana noneho weho wenda nuko wenda utabizi njyewe nagiye mpura na ka z'abantu bagiye bapfa kubendaga gukora ubukwe noneho agasara nibuzi gusara no mu muryango wacu byatubayeho
Yes. Dupfusha umusore yaragiye kubana n'umuvandimwe wanjye. Noneho ari wa musore wa undi none umuryango wose. Waruzi dukunda tumukunda amukunda mbese bya bindi anapfa noneho agiye no kumuzana hehe ku ishuri. Akora imanuka. Ariko ndi kugarura iyo shusho y'ukuntu byari bihagaze. Byari bihagaze. Ntibari abantu, bari batari abantu. Yewe yaratarajya mu mategeko. Ariko uburyo gusa ubwabyo gusa ikizere cyari kiri mu muryango. Cyari gihagaze. Uwo muvandimwe yarasaze neza turamuzirika. Ubyumve noneho akimara kumenya iyo nkuru. Ku buryo yamaze hafi iminsi ngahe itatine nta kurya arira yirirwa arira arara arira ada yajya kuvuga akavuga yahamutse avuga wa wundi kandi barabakobwa n'abasore sebyo noneho kumbwira noneho ngo umuntu ngo ngumugabo wawe arapfuye uraje kuri kamera ntabwo nzi ko byashoboka nshuti zanjye niyo yaba ari nshuti yawe mwakundanaga amagara ntago washobora gukora ikiganiro wasubika gasa wasubika nshatse kuvuga ko Pastor Mutesi yakoze amahano ndaka wenda biri yakuza kubikora nuko nyine navuga ngo ntacyo nyine yayi nta mubabaro nyine ugize use umudamu arusagara wa mutunga kamera akabasha kuvuga ntago yabasha kuvuga akuze abana batanu uzi fata umwana wa mbere ubyara umwana wa mbere ubyara umwana wa kabiri ego umuntu rega mama ufitanye amateka buryo nibazababeshe umuntu mama ufitanye amateka ubyara umwana wa gatatu ubyara umwana wa kane ubyara umwana wa gatanu uriya muntu mama ufitanye amateka naho haza makano katuma mutandukana ari kuri ya muntu nta wundi muntu umumuruta hano kuri social media twagiye twakira feedback ya Mutesi ntago tukiza twakira ya Rusagara nk'umugabo wari ufite umugore n'abana batanu sinigeze mbona Sabe yagiye mu mahanga kuvugisha ba diaspora sinigeze mbona Rusagara amutera kamera ngo avuge koko narangiza azavuga uti uriya no mugore wanjye ntago yari kubivuga kuko biriya bivuga bitaragira mu mategeko n'amategeko aguma kumugonga akabihanirwa ubwo rero niyo mpamvu ntago ari ibintu byakoroha ikindi hari ahantu nabonye yavuze ku mitungo ye aravuga ngo afite ngo amazu ngo Texas ngo yaratumije ngo amamodoka ngo yari yaragize ngo nahane Kigali hafite inzu biriya nokujya guherekane ko nyine yarafite ibari baziranye ku mitungo ye ariko twemeranyeho yuko Rusagara afite abana hari mama w'abana batanu kandi mama w'abana batanu utarava mu mategeko nubwo mukiri kubyitiranya n'ubundi kuva na kera n'ubundi mwebwe n'ubundi muri abafana YouTube n'ubundi tubaze nk'undi nk'abafana kandi mufana aho biryoshye mufana aho biryoshye turabazi nubwo mukiri abafana mukiri gufana ariko twemeranye neza yuko agahaka ari kuwundi karahandurika uyu munsi aba yariweho byabayeho ese iyo mitungo ni yande byaterwa n'uwo yanditseho ushobora gusanga wenda hari yanditse kuri Mutesi wenda ntabyo tuzi kugeza iyi saha niyo mpamvu tutanamucira n'urubanza agize amahirwe bikaba bimwanditseho urumva yaba ari nka kwakunda ushobora kugenda ari mu muhanda ugatoragura igikapu cy'amafaranga yaba ari hahandi ugiye hariya mu muhanda ugatoragura igikapu cy'amafaranga ibaye itamwanditseho urumva yaba ari yabana ariko bibaye bimwanditseho navuga ngo yaba ariganyije umugisha ikindi kandi nta nubwo kiri hari no kigiye cyo kugira gatubwira imitungo Rusagara twebwire gaturababaye akusiko Rusagara yaririmbye muri korali Oziana Uziko Rusagara yavuze ubutumwa
uziko rusagara atari umuntu umwe ahubwo ari uw'abantu benshi hari ubutumwa yatambukije kandi bugafasha imitima y'abantu ntabwo rero uyu mwanya rero turimo turashaka kumva imitungo ya rusagara ahubwo twari ahubwo yakagombye kuba yari kwicara avuga uti mwakabyaramwe muze dushingure muze mudushyigikire dushingure ariko iwe hari kubera ikiriyo yarabivuze mu rugo nese reka nkubaze ya gufata mu mugongo Pastor Mutesa sibyo ari uwapfushije umugabo n'abana babuze papa n'uwabuze inshuti cyangwa wabuze umukunzi umuntu ukuriye gufatwa mu mugongo n'uwe ni mama w'abana ku mwanya wa mbere ariko bitakavuze ko ku mwanya wa kabiri n'abana twabashyiraho ariko n'umukunzi w'umuntu nawe akajyaho kuko babaziranye nawe rega hari ibyo bashobora kuba abana bazi baziranyeho nawe ariko ubu ngubu musanze rura ruko iri ya leadership ibaye kuba yari yarasenyutse mwazabigenza ate kwa ahubwo umuntu wapfuye ahubwo nta utamuvugiraho ibyo ashaka ibaye yari yarasenyutse ahubwo ariko akundi baza ahubwo kwifotoza oya ikigaragara cyo bashobora kuba bari bagikundana kuko nimba hari messages yasomye avuga ko yari yamubwiye ko umutima wamufashe ntago umuntu yakubwira ibye kandi mutari gukundana yego komana yanjye ubusaba tubwire ibyinshi cyane bitandukanye ahubwo ni bangahe uwabantu bose bakubwira ibyabo we nuko mamukundana aha kwita ariko turabyemeranya hako umuntu wese wasenzeho imana yishaka kumucyura iramweza ibi bintu umukiri no kuvuga ngo umugabo ngo yapfushije umugabo ibi bintu navuga ngo ni murimo muramuherekeza nabi muri kumuherekeza nabi yakagombye kuva hano mu isi ntacyo icyo cyasha imana ari kimurinza ahubwo cyo kuva hano ku isi ashatse abagore barenzoma imana niyo yatindije iriya divorce bica muri processes ndende nge Francine nge twaravuganye araduhamagaraga nka famiye kuko yabonaga ibiri kubera kuri social media nicyo ntege kukubaza nkawe rero uganira n'umugore wa rusagara nyirizina uriya wa mbere babanaga nge nago muzi gusa mu byo numvise ko yitwa Francine yego niwe rwose muganira rero mwaganiraga iki ese ni iyihe mpamvu wenda we wabonaga atabyishimiye cyane ko burya nge sinyanivaga mu bantu iyo abantu bashoboye kubana ariko ntibashobokane byose birashoboka buri wese afite uburenganzira bwo kuba yahitamo inzira ye akavuga ati ndabona byanze reka nkomereze ahandi cyangwa se ndabona byanze reka mbirike we rero wumvaga bifata ati ntabwo yigeze yiyakira nk'umuntu utandukanye nawe ntabwo yigeze yiyakira nk'umuntu utandukanye n'umugabo kuko yamye afata rusagara nk'umukozi w'Imana aka buri gihe kenshi akazajya akunda gukoresha ijambo iyo mvuganye nawe akoresha ijambo rivuga ngo imana kuko ariyo yaduhuje kandi katwubakira urugo ntabwo ishobora kuzemera ko uyu mubano wacu wangirika iryo niryo jambo akunda kumbwira kandi ikindi nanone akambwira ute se bibiliya yaba yarahindutse akambwira uti koko niba ijambo ry'Imana ribivuga neza ko abantu batandukanywa n'urupfu cyangwa Kristo agarutse imanda ntivuze ngo nyirebe kandi nanjye simpfuye ngo ashake undi mugore kandi nawe ntapfuye ngo menye ko nanjye ntandukanye nawe niba rero Imana twese kiturinze ndabizi neza ko hari igihe Imana izongera kubaka ibyacu kandi nico cyizere mu buzima yakundaga kuba afite yaragifite n'icyizere ko ashaka gusubirana cyane rwose yaragifite ndabizi neza ko Imana izongera ikaduhuza niba ikiturinze nawe ikamurinda ntabwo Imana izigera yemera yuko nuza yacu yanga urukoro rwacu rupfapfana ku buryo byajyaga binamubabaza cyane iyo yajyaga akurikira ama interview ya pastor ikintu mu buzima yambwiye cyamubabazaga ni ziri interview igose kuzikurikirana nico kintu cyajyaga kimubabaza kuko iyo yazikurikiranaga
yazikurikiranaga koko yabashaga kwerekana ko yamaze bese gufatisha umugabo ariko aho nakongera akagaruka akibaza ngo kubera iki umugabo ufite umugore ufite abana umukozi w'Imana pasteri ashobora kumwifunga muri ubu buryo ashaka kumwifunga amugejeje w'ikivuzo uti dusengere umuryango wacu turi kubona nta hari ibintu tutari kumvikanaho kandi gasara burandajya nkumenyeshe ko abantu batandukana hanubwo bapfa ibintu binene niyo mpamva kenshi ubusanga buri umwe afite yundi ikizere noneho abenshi rero kongera gushaka ashaka kugira ngo ababaze wa wundi asize ashaka kugira ngo amwereke ko yari afite igikundiro akunzwe noneho bikanatuma akora cyane kugira ngo yereke wa wundi ko burya yari umugabo yereke wa wundi batandukanye ko burya yari umugabo burya nari umugabo noneho iyo yazaga rero akenshi rero abivugamo uretse ko nawe yaramaze igihe nawe atakimuvugamo mubyo yarakivuga yarakimuvuga niyo mpamvu ndimo ndababwira ngo ntimushobora gutungurwa musanze hari abantu hari twebwe kubivuga wenda mwebwe nimwabyemera ariko hari abantu bari hafi neza bari hafi neza ya Rusagara bashoboraga kubabwira utirura ibyo kubana ntibyari bikirimo ahubwo bari barafashe umurongo wo kugira ute wo kubishuti zisanzwe ntago subizi ko bibaho ntago bizi ko bibaho ku muntu mushobora guteretana noneho nyuma haza kuza kubaho gahunda ishobora gutuma urugo rukunda rudakomeza ukavuga uti tukomeza twibere inshuti noneho ibyo kubana ntibikirimo ariko no dukomeza twibandire nk'inshuti kuvuga rero ngo yamumenyesheje rero ngo yarwaye umutima ibyo ni ibintu rwose bisanzwe niyo mpamvu ntifuza yuko ibi bintu mwabikomeza kubiherekeresha uwitahiye kuko Imana niyo yeza umuntu wayo kandi Imana niza urugendo rw'umuntu yanze ko yandavura ku isi yanga ko ibi bigamba ahubwo ibi ngibi ahubwo muri kumuvugiraho mwandika amatitire ngumugabo ngo wamutese ibyo ni by'Imana yanze ibyo ni by'Imana yanze uyu munsi ko bari buze kugutera amabuye kari nko gushinyagura none se ndashinyagurira nyakwigendera ko yigendeye ugeze wumva muvuga nabi ko mvuze ahubwo nti mwimuherekesha amagambo mwimuhurundi rugo kandi atarafite mwimugira mwimurimbura mu yandi magambo mwimurimbura muri kumuhurundi rugo kandi imbere y'Imana ntibyemewe kandi mu kwa gatatu mu byavuzwe na nyirubwite we yavuze ko yari kuzaza mu Rwanda sibyo ashe kureba umukunzi we sibyo none se ubukwe bwari bwaravuzwe mu kwa 10 bwarabaye ko yagombaga gukora ubukwe mu kwa 10 bwarabaye mwarabubonye harahantu yavuze ku isimbi aravuga ngo ntago mwinjiriye mu buzima nuko turimo turashaka gufasha abantu bari kubona ibi ngibi kuko abantu benshi bari kubicumuriramo kandi ntago bakagombye kubicumuriramo ibi bintu tugomba kwemeranya ko Rusagara yari afite umugore n'abana batanu ibindi byo ku ruhande uko mutesaza ni nako haza n'abandi Mutesi yabahombye icyo kora nk'umutera nkunga wamufashaga mu buzima bwa misi yose nkuko yavuga guti ndashimira abantu bamba hafi yabahombye kuko nange mpombye nange umutera nkunga nange nababara ariko nyiri umutera nkunga niwe wababara cyane kurushaho twemeranye ko iyo umuntu agiye nyakwigendera yagiye twemeranye ko babana babatakaje umuntu twemeranye ko usigaranye babana abatakaje amaboko twemeranye ko uriya mugore agiye kwirerana bari abana ibyo muri kuvuga nabo nyari n'abantu bari kuvuga ngo si umupfakazi ngo kuko bari baratandukanye nase ni iki imbere y'Imana baye umupfakazi imbere y'Imana batandukanyijwe n'urupfu ubu uyu munsi umudamu wa Rusagara undi mugabo babana cyangwa se ubundi bukwe yakora nta muntu wamutera amabuye uretse ko biba bigoranye umuntu w'abana batanu abashize nuza mu bana ntabwo abakitaye kuri ibyo ntabwo uyu munsi bavuze ngo tumubonye hariya nta rubanza bamucira kuko imbere y'Imana batandukanyijwe koko n'urupfu nk'uko isezerano ribivuga
mureke rero kuza gutambikamo ngo umugabo wa runaka yari umugabo wa Francine ntago ari umugabo wa Mutesi mukure ibyo bintu nyuma y'uyu muvandimwe wacu witahiye amahoro witahiye Imana igiye gucyura umuntu wayira mweza kandi aho kugira ngo Imana iguhombe yaguhombye aho kugira ngo Imana iguhombye yaguhombye nagiye mbona amakwe y'abasore benshi n'abakobwa Imana ikanabivuga pe mu makorari aho twakuriye mu nsengero aho twakuriye mu makominote twakuriyemo yajyaga ivuga ikavuga turi Yesu umugabo wawe umukobwa akafosinga cyane agafosinga pe bagakora n'ubukwe kuko babaga bafite umushobozi imiryango ibashigikiye cyangwa se n'imiryango hakaba nabi Imana icamo mu muryango kuko akenshi ibintu Imana idashigikiye ibintu Imana idashigikiye mu miryango hari abantu batabyemera nabo noneho bamara kubana ukajya kumva uti wa mugabo arapfuye bamara kubana kuko iki Imana yafatanyije ntawe ugitandukanya ariko iyi Imana yaguteguriye iki umuntu wawe Imana iramukurindira twemeranya yuko ibi byacu turimo hano mu isi biri no gutuma tugenda dukenyuka bitari mu mugambi w'Imana tubyemeranye gasara Imana yakuremeye kuzabaho ugakura ukabyara ugasaza ukitahira nka kurampyisi atashye ikimana niyo plan yayo ibindi gasara uzazana mu buzima bwawe nibyo bizagutera gukenyuka mwadutera amabuye tuzavuga nk'abakozi b'Imana abashaka kurama no kudapfa babishakishe bakora ibyiza badacogora ibyo uzimika ibyo mama bitangaza nzimika mu rugo rwanjye ibyo nzimika mu buzima bwanjye nibyo bizatuma nyenyuka ntabwo plan y'Imana ari yo gukenyuka ahubwo plan y'Imana niyo kuturinda tugasaza imyaka tukayirya tukayisunika tukayigeza kuri finale twarangiza tukisezerera pisi yarageza havuga uti naho Imana yantwara ahubwo yaratinze niyizira ahubwo twigendere ndabizi ko ubu ngubirimo iranseka imvuga gutya nuko yavugaga ati kuko izi yuko ikiriya cy'umweru nzaba nahari kandi koko uw'Imana yahaye ubuzima iranamurinda nibyo kintu rero ndimo rero ndabwira abantu nimwirinde nimuherekereshe uyu muvandimwe aya magambo yo kumutwerera urundi rugo yo kumutwerera kuva mu mugambi w'Imana kuko iyo umuntu ajya gupfa Imana iramutegura bavandimwe Imana iramutegura nge rero mvuze nk'umushumba kandi mvuze nk'umukozi w'Imana nk'umuhanuzi ibindi waza kuza gushyiraho ngo avuze gutya sinaje gushinyagura ntawe naje gukomeretsa abakunzi ba Rusagara bihangane nanjye nihanganye abakunzi ba Mutesi bihangane yabuze nyine umuterankunga yabuze inshuti ye nuko nguko ntago nakwangiza uwitahiye ngo mwambike ishusho nk'iyo ngiyo itari nziza Rusagara yari umwa ADPR urabizi ntago nambi nwese woziyana si ADPR kurari hoziyama nta uye ndavuga ibyo uyu munsi byo twabonye kwajimbaga nge nayo bonyesho undapfa ntago nari nsanzwe mbi ntago nari ubimenye nyuma yego nabimenye nyuma amahame yiwe nuko Imana itemera iki divorce amahame yiwe nuko umuntu atandukanywa nundi n'urupfu cya Kristo agarutse Imana rero yanze ko yazasiga ubuhamya bubi ku isi none mwebwe ahubwo muri kumwambika iki urubwa kuri akwandika ari amatitire ni ukumwambika urubwa mwihangane rero umuntu watashye nta rubwa abakeneye kandi umuntu watashye nta kosa abafite umuntu watashye nta cyaha abafite umuntu watashye nyina aba yatashye nyiri umuntu aba yamujyanye ni amagambo rero make kuri uwo muntu naho ibindi muri kuza kumuriraho hiti muraza kumufatiraho amahiti muraza ahubwo nge nifuza ko ahubwo umudamu wa Rusagara nabariye abantu twakabafashe mu mugongo tubafate mu mugongo pe kuko ahubwo nka saba ahubwo ari niwe tuzi ajyagerano hanze yakabaye kuba yatugereyayo akanapiningaho na nimero z'umudamu wa Rusagara tukamuhamagara tukamwihanganisha
kuko bari yabana n'ubundi muvugana ndi kuvuga mwebwe ndasavugana n'abantu bose abantu bose muzi nimero ze oya nazo to none ndi kuvuga mwebwe ubwo nge iyo mvuze gutyo mba mvugiye muri rusange mba mbaye ijwi ry'abantu benshi ica abantu benshi mu mitima yawo bifuza uri Texas uri Mexico uri Afrika y'epfo uri muri Kenya uri Uganda uri Burundi uri muri Congo yifuza kumuhamagara akamubwira uti pole ihangane nubwo mukiri kuvuga ngo bari baratandukanye ariko wibuke ko yari umugabo we wibuke ko bari abana giye kubasigarana wenyine mu gihe niyo mwatandukana mu mategeko abana baba ku mubyeyi umwe nundi wa kabiri nokuvuga ngo abana murabasangira abana baba bemerewe kuza kwa Rusagara bakabemerewe no kuza kururi ya mama Francine nokuvuga ngo noneho ba bana bagiye kuba ba Francine wenyine niyo mpamvu uyu mwanya ashobora kumva ngo umugabo aragiye na ubwe mu mutwe bikivanga niyo mpamvu habaho gufata mu mugongo habaho gufata mu mugongo Mama bitanga ikibazo cy'anyuma dusoza ibi byaka dusigiye irihe somo rero kuri iyi si yacu ibi ngibi ngewe uko ngiye mbifata ntago twakagombye gushyira dodan ubundi mu buzima bwacu dodan imvuze akeshi ni wumva hari ijwi rivuga ku buzima bwawe gasara noneho byongeyeho ry'umuhanuzi kera abantu bubahaga bakoze b'Imana ubu ngubu ntago mukibubaha mwarabamenyereye cyane kandi kubamenyera kwanyu ntago bizabateza kurama ntibizabateza imigisha ngenda avuga ngiye nkigendera ariko uko byagenda kose bizasohora ibyo twebwe duhanura niba nje nkakubwira nti wa mudamu we itware gutya gendera gutya muri uyu murongo imana niyo gushakamo ntuyita umfata ngiye nk'umwanzi kuko ndabizi kibi bintu tubitangiye ubu noneho ndashimira Imana ko umutesi ndatekereza ko ubu noneho yambara mu bakunzi be kuko noneho icyadutandukanyaga ndatekereza ko noneho kitazongera kubaho kuko nari naratandukanyijwe nawe mutesi kuko najyaga mbabazwa n'uburyo twanakundanaga ariko Imana yankoreramo akahita anyanga kunyanga akanabitangaza ati ngewe singize nge simbakunda no kugipangu cyanjye bahageze nahamagara ribo icyo kiganiro aragitangaje byarambabaje ntavuga ni simana ko yanumye mvuge yakagombye kuba ahangana n'ubuhanuzi cyangwa kuko yuhanganye n'ubuhanuzi wimere yuko uhanganye n'Imana niba gasara Imana ikunumyeho ahubwo nawe senga usaba Imana ibimenyetso kera twasabaga ibimenyetso Imana itaraduhamagara kuba abahanuzi umuhanuzi yazaga akakubwira uti Imana irambwiye ngo uzayikorera uzayikorera hari nuwo yabwira ngo tuzayikorera kandi ikindi kintu uzavangamo kandi ikindi kintu uzashakisha ukicara ukavuga uti inzara nzayihanganira nzabaho menyegereze Imana nzabaho kuko ninsenga Imana isingaburire wakumva utabikurura neza ukinjira mu masengesho kavuga uti ngiye kwivuganira nayo noneho Imana ntabwo ivuga rimwe ndashimira mutese ko yabivuze ko nawe Imana yabimubwiyeho Imana ntivuga rimwe yaramubwiye munyuriye muri ngewe abigira beef imubwira inyuriye muri nabi muku abigira beef imubwira inyuriye muri Ezakiyeli Ezakiyeli arangije amukubita umuceri ahita ceceka arangije ajya no gusaba imbabazi arapfukama ariko nzapfukama imbere y'Imana nge nta muntu nzapfukamira yaramubwiye nyureye muri jista ari kururunga aravuga uti do n'ukuri kw'Imana pe ururugo nago nta mutesi we shakira handi arangije mu gitondo bamukomye super nkiyo bankomye erega mbabwire super erega ntizatumerega uceceka reka super irasaza busa nticyashaje gusa nuko biri muri arashive yuko yakimaye ndanamushimira kuwo mutima ufite wo gutanga ariko reka nkubwire uyu munsi bibaye kuba umuntu wese utanze Imana imwemera reka nkubwire nta n'umuntu wazarimbuka niba haba abantu bakunda gutanga n'abantu batumvira Imana ye baba we baratanga nico yambaye ashobora kugikuramo akakiguha nugendera mu maranga mutima wa muhanuzi we kuko umuntu afashe hariya akakumanura umuceri hariya w'umutanzania akaguha igitenge cyiza akaguha kamera akagira ate arangiza akakubwira ngo stop
ntongere kumanturaho ibingibi hari abantu benshi babitse ubuhanuzi babeshwe bitewe n'amaranga mutima hari abantu benshi bafite ubuhanuzi kubera ibyo icyo bari bamaze kubagaburira jiste yarabihanuye ariko mu gitondo bamukomye igitenge bamukomye umuceri bamuhaye na envelope ahita afunga umunwa sebya kamarada ari mu bantu babanje kuza nawe abyamagana avuga uti reka reka biragatsindwa nyina w'abana batanu n'umugabo nta kuntu pasteur yabinjirira ngo aze abasenyere hari nabandi benshi batangiye barwanya ibyo bintu nawe ubwe kandi yaraje hano arabyivugira uti narusagara nawe hari benshi bamunyuragaho akambwira uti wirinda abantu ariko arusagara mbabajwe no kubahubwa abo bantu atarabumvi atarumvije iryo jwi nico kintu ahubwo ngiye cyambabaza kandi reka nkubwire kuki rusagara we yabitaga abanzi kandi ahubwo ari abakunzi reka mbabwire ninza nkakubwira ku kintu n'ukuri kw'Imana uzankunde unyishimire ahubwo niba ufite ahubwo nanuza ahubwo na gift uzambwira uti akira ahubwo urimo umwuka w'Imana kuba abantu bose baratuhamagaye baratubaza ngo mutese mumushaka w'iki nawe akora ikiganiro aratubaza ngo mushaka w'iki hari sambu yanyu natwaye wiryamanira n'umugabo wawe munezerewe nanjye niko mbishaka nawe ubyanze natwe niko twabishakaga ariko none se Imana nivuga ngo ibisimbi gushakamo twebwe tubishyigikire aho kugira ngo mbishyigikire inkindure hariya cyangwa ikindura abana banjye cyangwa ikindura umugabo wanjye ahubwo nge nasohoza message Imana ikazanshyigikira reka rero abantu rero bakuru rwikekwe mu nzira ibiri kubaho babikureho ahubwo reka ahubwo sengera ahubwo umudamu wa Rusagara Imana imuhe kwihangana Imana imukomeze Imana imusange ni se w'impfubyi ikaba umugabo w'abapfakazi twabaye impfubyi turakura kandi uyu munsi twabaye abamama hari ababyeyi benshi babaye abapfakazi narebye ubuhamya bwa mama bw'uriya mu mama Papi Creva avuga uti abana nabasigaranye ari batuye munsi n'abagabo na baramamaye bafite icyubahiro ni benshi cyane abapfakazi ni benshi reka mubwire ngo abo bana usigaranye Imana hari Imana iri inyuma yawe ije kubakurerera nzi neza ko mu ijuru nubwo twebwe twaba turimo turarira mu ijuru barimo bararirimba nzi neza ko hano mu isi nubwo twaba turi mu maganya kuko twabuze umuvandimwe wacu Rusagara Dieudonné n'ukuri yafashije imitima y'abantu benshi yabwirije ubutumwa binyuze mu ndirimbo hari abo yabwirije binyuze muri Bibiliya nyemerera ukomeze uyu muryango nzi neza ko ijambo ryawe rivuga ngo umuntu wankoreye nabwo ajya yikorera amaboko ngo kandi n'urubyaro rwe ntago rujya rusabiriza nyemerera urubyaro rwa Rusagara uruhumugisha nyemerera uruzamure uwiteka nyemerera ubahoze ubabera umurengezi nyemerera uwiteka ubari we ubabera papa abana batanu bari we ubabera umuvandimwe ubari we ubabera inshuti ubari we ubabera umujyanama uyu mumama usigaranye bano bana afite igikomere nibyo koko arakomeretse gupfa karasi ibintu gupfusha umugabo agapfa atanarwaye ngo munaganire si ibintu gupfusha umugabo akagusigira abana batandu si ibintu ariko uwiteka ni wowe ujya ubasha ukomora ibikomere ni wowe ujya ubasha kugenda ugasanga imitima yajenjaguritse ukabasha kongera kuyihuza ngwino uhuze uyu muryango ngwino wongere uhuze aba bana na mama wabo ubabumbire hamwe nakagira ikibatatanya mu izina rya Yesu Kristo amajwi yose ndayahagaritse ibyo bakumva kuri social media ntibibakura umutima ntibibahagarika imitima ahubwo uwiteka kuba ari wowe uza kububaka mu izina rya Yesu Kristo ngwino ukora imirimo yawe uko kera na kera kuko wabikoraga n'uyu munsi wa none ntaho wagiye kandi washaje ngo witwaze akabando ngaho ngwino ukomeze uyu muryango wabuze Rusagara ngwino ubakomeze izina ryawe rikomeze guhabwa icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo amen amen madi baho umugisha amen Gasaro TV.